When we say iyo tuvuga health, ubuzima bwiza, if someone says you have no ailment, it does not mean you're healthy. niba umuntu akubwiye ko nta ndwara ufite ntibisobanuye ko uri muzima neza. When you wake up in the morning, are you feeling alive and bouncy iyo ubyutse mu gitondo wumva uri muzima kandi ufite imbaraga or not? cyangwa se ko bimeze. The word health Ijambo ubuzima rikomoka ku ijambo kuba wuzuye. Ugomba kuba wuzuye mu mubiri, mu mitekerereze, mu mbaraga zawe no mu miterere nyakuri y'ubuzima bwawe. comes from the word whole. You must have a certain sense of wholeness of body, mind, energy, and the fundamental nature of your existence. If all these things are in alignment, Iyo ibyo byose bihuye neza, iyo byose mu gitondo wiyumva nkaho wabyawe ubwa kabiri. now when you wake up in the morning, you feel like you're just born. If this happens to you, Niba ibyo bikubaho bivuze ko uri muzima neza. that means you're healthy. Biragoye gusobanurira abantu ko bashobora kubaho batarwaye indwara n'imwe, nyamara ibyo nibyo bishoboka ndetse cyane. Ibi bisaba kubahiriza amahame y'ubuzima inyuguti ku nyuguti. Hari ihame ryaranze abadutanze kubona izuba ryabafashaga kugera mu zabukuru badataka indwara n'imwe. Iryo hame ni ugukunda kurya ibyo kurya bibisi. Abenshi bamaraga kumenya imimaro yo kurya ibyo kurya bibisi bakabyikurikiranya igihe kirekire gishoboka. I knew somebody who went on some 1008 days. Nigeze kumenya umuntu wamaze igihe cy'iminsi 1008 arya ubwoko bumwe bw'imbuto. Uwo muntu yariye amaronji gusa, amaronji yonyine mu minsi 1008. Uwo mugore yatangiye afite indwara nyinshi, yararwaye diabete, umuvuduko w'amaraso uri hejuru, kandi sinzi neza izindi ndwara yararwaye. Bambwiye urutonde rurerure rw'ibibazo yari afite: hepatite, indwara za tiroyide zikomeye cyane, umubyibuho ukabije. Muri iyo minsi 1008 yaje kuyirangiza ameze nk'uwavutse ubwa kabiri, nk'uwasubiye inyuma mu myaka 20 y'abana bato, yuzuye imbaraga, kandi izo ndwara zose zarashize burundu. All ailments gone totally. This is one person I am saying, please don't go on just oranges. Uwo ni umuntu umwe mbabwiye. Icyo nshaka kuvuga ni iki: nyamuneka ntimujye murya amaronji gusa. Dushobora kubura amaronji cyangwa byibuze mukimukira muri Florida. Yego, imbuto zigira uruhare runini cyane mu guhindura ubuzima, cyane cyane muri iyi si ya none. Ni ingenzi cyane kuko duha agaciro umuntu cyane cyane ku bushobozi bw'ubwenge bwe, brain power, atari ku mbaraga z'umubiri. Keretse niba uri mu bintu bya siporo runaka bya WW, ibyo ari byo byose. Bityo rero kuri ibi imbuto zizagira uruhare runini cyane, nta gushidikanya. Kandi no kubijyanye n'ibidukikije nibwo buryo bwumvikana kurusha ubundi hagati y'imbuto n'inyama. Kugira ngo umuntu umwe abeho, reka tuvuge ko wabaho urya inyama gusa. Mu mibare yegeranye hakenerwa litiro 15,000 by'amazi kugira ngo inyama zitagutera ingaruka nyinshi, ariko niba uhisemo kurya imbuto hakenerwa gusa litiro 300 z'amazi ku mwaka. Mwagombye kurya imbuto. Imigezi n'inzuzi byose byongera gutemba nk'uko byahoze. You should. All the rivers will flow once again. One simple thing all you girls can do is just bring 40 to 50% of the food. Ikintu kimwe cyoroshye mwese mwakora ni ukurya nibura 40 kugeza kuri 50% by'ibyo murya bikaba ari ibiribwa bibisi. Bivuze ko ari byo biba bifite ubuzima, akaremangingo kabyo kaba kagihumeka. Bishobora kuba imboga, bishobora kuba imbuto, bishobora kuba ubunyobwa cyangwa imbuto zimejeje. Nibura 40 kugeza kuri 50 by'ibyo murya bigomba kuba bifite ubuzima, ni ukuvuga ari bibisi. Ni burya ibiryo byapfuye ariko ukifuza kubaho neza, biragorana pe, kuko uba ugomba kongera kubyutsa bimaze gupfa. Iyo utetse ibiryo mu kugogora, so umubiri wonyine utanga ibikenewe byose. Ibiryo nabyo bizana nzime zifasha mu igogora, ariko iyo bitetse wangiza byinshi muri za nzime. Iyo za nzime zagabanutse mu byo urya, umubiri ugomba kubanza gukora cyane usubizaho ibyo wangije, hanyuma ukabona kubigogora neza. Mu isaha ya mbere n'igice nyuma yo kurya, umubiri akenshi ucika intege. Nyuma yaho buhoro buhoro wongera gusubirana imbaraga. Waba warabibonye? Bityo rero nubwo ibiryo bigenewe kuduha imbaraga,
ku bwacu tubitegura ku buryo mu isaha ya mbere n'igice bitwambura ubuzima, nyuma bikagenda bigaruka buhoro buhoro. Icyakora uko igogora ryawe ryaba rimeze kose, ntushobora kongera kugarura enzyme zose zangijwe no guteka. Ushobora gusubizaho igice gusa. Niba igogora ryawe rikomeye cyane, ushobora kugarura nka 40 cyangwa 50 by'ibyangiritse. Niba igogora ryawe ridakomeye, ugarura bike cyane kurushaho. Bityo rero mu by'ukuri ni buryo ibiryo bitetse hagati ya 50 kugeza kuri 60% by'ibyo urya akenshi bipfa ubusa, nyamara umubiri ugomba kugira icyo ubikoraho. Imbaraga umubiri ukoresha muri uwo murimo n'ingaruka ubigiramo ni byinshi cyane. Ibiryo bisobanura ibintu byinshi ku bantu benshi, ariko mu by'ukuri ku mubiri ni nk'amavuta karibira. Nushyiramo amavuta meza, umubiri uzakora neza mu buryo runaka. Nushyiramo amavuta mabi, nawe uzagerageza kwihangana uko byagenda kose. Ntabwo nkubwira kurya uku cyangwa kuriya, gerageza wibonere. Uyu mugoroba aho kurya ibiryo bitetse bisanzwe, gerageza urya imbuto gusa, hanyuma urebe ejo mu gitondo ntuzakenera isaha igukangura. Uzabyuka mbere yayo kandi uzasanga amaso yawe adafatanye cyangwa ngo yumve aremereye. Uzabyuka ako kanya uri maso kandi ufite imbaraga. Abantu benshi ntibazi icyo bisobanuye kuba mu mubiri wawe wiyumva neza burundu. 95% by'abantu ntibabizi. Birababaje kubera ko bashyira mu mibiri yabo amavuta afuditse. Ushobora gutuma umubiri wawe uba woroshye nk'umuyaga ugenda imbere yawe aho kuwukurura aho ugiye hose. Ushobora kubigeraho gusa ushyiramo amavuta meza. Simply it goes ahead of you. You don't have to drag it wherever you go. It must float ahead of you. You can do this just putting the right kind of fuel. Mu gihe tugeze ku musozo, munyemerere mbibutsa amahame y'ubuzima mwakongera ku nama twahoze tuganiraho mukarushaho kugira ubuzima bwiza kandi bwuzuye. Aya mahame ni ukurya 2 ku munsi. Kurya 2 ku munsi, ifunguro rimwe mu gitondo n'irindi saa 9 z'amanywa, ni uburyo bworoshye cyane bufasha umubiri gukira indwara nyinshi zitandukanye, kuko butuma igifu kiruhuka neza, amaraso agatembera neza, umubiri ugasohora imyanda y'uburozi toxine, ndetse n'imvubura z'umubiri zigakora neza kurushaho. Ibi byose bituma ubwonko butekana neza, uruhu rukabengerana, amagufwa n'imitsi bikagira imbaraga, urwungano ngengabuzima rugakora neza, kandi bigafasha kugabanya ibiro bibi by'umubiri no kurwanya indwara z'amasukari, umuvuduko w'amaraso n'izindi ndwara zikomoka ku mirire mibi. Bityo iki kinyuranyo cy'amasaha hagati y'ifunguro n'irindi kikagirira umubiri wose umumaro mwinshi, ku buryo ushobora gukira ibibazo byinshi utigeze uteganya mu buzima bwawe bwose. Mbashimiye kuba mubana natwe buri munsi. Mwigiriye neza kuko mwahisemo neza umuyoboro wagezeho ibiganiro bitandukanye byibanda ku buzima bwacu bwa buri munsi. Icyakora niba ari bwo bwa mbere twari duhuriye muri ibi biganiro, kanda subscribe n'inzogera, nawe uzajya usangizwa izi mpanuro utapfa gusanga ahandi. Akaryoshye nakagaruka, tuzongera kubonana muri video y'ubutaha. Bye bye. When we say health, if someone says you have no ailment, it does not mean you're healthy. When you wake up in the morning, are you feeling alive and bouncy or not? The word health comes from the word whole. You must have a certain sense of wholeness of body, mind, energy, and the fundamental nature of your existence. If all these things are in alignment, now when you wake up in the morning, you feel like you're just born. If this happens to you, that means you're healthy. One simple thing all you girls can do is just bring 40 to 50% of the food in its raw form. That means it's alive. It must be a live cell, it can be a vegetable, it can be a fruit, it can be a nut, it can be sprouted gram. At least 40 to 50%, the food that you eat must be alive. You eat dead food and you want to live, this is a little difficult thing to do, because you have to raise the dead now. When you cook the food, to digest the food, all the ingredients necessary for digestion are not in the body alone. The food also brings these enzymes. When you cook the food, you are largely destroying these enzymes. Minus the enzymes when you eat, now the body has to struggle to
reconstruct that part that has been destroyed, and then only it can digest. Normally, first 1.5 hours after eating, it tends to take the body down. After that, slowly, it recovers. Have you noticed this? So food is for energy, but we are making the food in such a way that it takes away energy in the first 1.5 hours. Only after that, slowly, it comes back.